Mayibo, urara? Ndara mu gikarito. Ko nakubuze, usigaye ubona? Njye nibera mu gikarito. Ubwo so kwiramo? Nuko mbonye. Mana ya Ii. Ndihinahina, nkituratuna, nkiyorosa. Ubwo ajya ngo witwa nde? Njye banyita uwisize uwitotibutse akoze kugwa mu ishyamba cyo kwara kivuga kikwica karamanguka, bakanyita nyagukubita imana ikakinga uko satani yakazana nkenda kugatema. Niwo mwana wa Nyabubare Macati aka Rwamwa. Bakanyita agasamuzuri kasongwe bakanira nikanebwe aka Rwamwa. Bakanyita Rudahigwa runywera amazi ziraraziniya papuro aho ngaho utabizi. Eye we data, ajya ngo ukeneye kuzasigara mu byanjye mwana, ngo igihe natabarutse. Nzabisigaramo. Ewe data, nza Mbese ni uwuhe mwana wundi ufite uzasigaramo byawe? Ni jyewe. None wakaje ukamba hafi mwana wanjye, kura ndi hafi gutanga, hanyuma ukajya umutwe tuzi nkagutuma akajya ari kunzana agasururu. Wa mwana we, ko kubaye uwande kongeye kuguca mu muryango? Njye uraca mu muryango kubera iki? Njye ngomba kwigira muri za mayibobo, nkajya niba ukabona banzanye ukagurisha isambu ukishyura. Reka da! Niko bintu bimeze. Ajya ngo ntabwo wakwihahira, abaguhahira bahari. Sinjye nyikuriye. No suramo twumve. Ubundi baravuga ati ntukihahira baguhahira bahari. Iyo ufite siko nta kintu ugomba kwihaha. Hanyuma se wa mwana, izi nyogosho ngo zitwaga ngo iki? Bazita nta musore wiga. Niko bazita? Ye. Ye, uransekeje basi, nubwo amenyo agiye kuraga. Araragara se ugiye kwa muganga ntibayasubizamo? Ewe neza wa mwana, waziza yenda ukaba muganga, yenda nkarako wazangira akamaro. Niga se niga ibiki? Ntabwo njye nakiga. Ariko ndora kumiro ni umusuzi w'ifundi koko. Ubwo imirimo yose ngiye kuyikumaraho, ngenda niba bamfate, nibarangiza kumfata ugurisha umurima. Nuko nkurihirire? Undihirire. Ubwo niwo mwanzuro wafashe nk'umuntu w'umusore? Niwo mwanzuro njye nafashe. Data, ngo uri mayibobo yewe, nanjye Ariko ndeba nk'irigemwa ry'ibirayi uba uri kureba hano. Ubu wabaye kirara burundu. Byararangiye. Ubu uraza nanjye kuza unyice, hanyuma usigarane imitungo yanjye. None? Reka da! Nta kindi gisigaye, ubwo inka ngomba kuyiba nkayijyana, niba utari unabizi. Ukayigambanira? Nkayigambanira. Ariko iri ni isaro, nagwisha mwana, wanabaye ko nta cyana gukoreye koko. Wabyariye, wasenzeho ryari kuva wavuka? Ubu ni ukuvuga ngo naruhiye ubusa kuva kukubyara. Waruhiye ubusa nk'ushingirira amashu. Amashu barayashingiriraga mwa? Nyine wowe waruhiye ubusa nk'uyashingirira. Yesu wabambwe nkabambuka, waje ugatabara itorero ryawe. Niko ngo wiyise mayibobo, ngo uwisize, ngo witotobetse, ngo cyoyo cyakarabutse yaya ngo. None ahubwo kanza nigendere, mwihorere nkusige hano njyewe. None ubwo nahajya wa mwana, wamanza ukandekera agakoma kureba ngiye gupfa. Genda ukitekere. Nishaka ikwice.